Si uzi ko yatose wana, mana yanjye. Soma nimero z'uwo musore. Deni niyo kereka. Mimi, wambabariye basi. Ntibishoboka man, ibyishimo nakuye ko. Ujye ufata ibintu ukabi. Oya, ihangane, ihangane, uri kumva? Ibyishimo nakuye kuri uriya muhungu ntabwo nshobora kubiguhaho, ntibibaho. Nakubwiye ngo uzatware umugabo wanjye, uri kumva? Man, ndakubwiye ngo jama nyine numvise gatangiye kuba kare, nanone itangiye kuzamo, ntangira kuyinyongera nanone kugira ngo nyine ihite ntangira kuyinyongera fresh, itangira guhagarara. Nini cyane. Wibaze imboro adashyushye, imboro ye n'ubundi narayumvaga, uri kumva? Nkumva ni nk'iy'umugabo wanjye yashyushye, nkumva ni ibintu biri aho nyine. Kandi atashye. Atashyutswe, ndi kuyumva fresh, uri kumva? Deni, ndakubwiye ngo ibintu byambayeho ni agahomamunwa. Ubwo nyine narakomeje, ndayinyongera, irahagarara, irahagarara. Yego nyine n'amasohoro noneho arimo, mva byari noneho byari birenze noneho, sinzi, uri kumva? Yarancumise, arancumita. Ubwo aho nari ngaramye, kuncumita amaguru ni nkaho yakoraga ku gikuta ku mutwe wanjye, nkumva mva ninayazamuye nayagejeje ku mutwe. Shose iyo byaryoshye. Man. Wumva niba Yarancumise, none n'ibisoro byose aracumita. Bisakuza. None induru Bisakuza. Uzi induru yari iri muri iyo nzu? Narasakuzaga nkabyumva mu cyumba hakurya, nkumva biri kwirangira, nkumva kwa kundi vuga nyine. Igipangu cya wenyine? Wenyine. Apo ngo nashaka kuririmba. Wenyine, umva navugije induru. Wumvishe gutyo. Nkubita akaruru ku munwa. Kiba gisakuza. Umva byari biri muri umva mana, umva Deni, reka nkubwize ukuri, umva mana yanjye, mana, umva sinzibagirwa uwo munsi yaransweye. Ndangije ndamubwira uti: "Rero ubu mbabarira, umva mbabarira unyaze." Namwisabiye imbabazi kubera ukuntu nari meze, numvaga noneho yari ageze aho ari gucumita agataruka, agacumita, agacumita, ndakubwiye ngo none wibaza nyine.